Hello guys, nizere kumeze neza cyane, ni karibu cyane muri Easy Delicious. Uri kubona iyi chapati iraryoshye. Izi brochette noneho zo nge nafashe umubiri w'inka, ziraryoshye cyane ngira ngo uri kubibona watangiye no gukeka ahantu tuba turi uyu munsi. Uyu munsi ngiye kukwereka hamwe mu hantu ushobora kujya horoshye kujya wishyura makeya kandi utari buhendwe, nta bintu byo kwifunga, nta bintu byishyura. Urabona ko nta na makeup nanjye nisize, ni ibintu biryoshye wahabonye. Ni mu Biryogo muri Car Free Zone, hararyoshye cyane. Nari ndwaye kuzaha kujyana, ndabizi ko wenda ushobora kuba waragiye, ariko niba utarajyayo hano hantu ni harehare. Nagiyeyo hari izuba, umva izuba ryari ryanyishe, reka ndi kugenda, ryari ryanyishe izuba, hahandi naragenze nambara ingofero biranga. Reba, urabona ko abantu bose bishwe n'izuba, ariko hararyoshye pe, hararyoshye. Njyewe urumva nahagiye ku manywa, nakugira inama yo kuhajya ku mugoroba izuba ryarenze, ukabasha kunywa. Nk'ubu sinanyweye cya gikoma cyaho, ni icyayi, kubera ukuntu hari izuba ryinshi pe, hari hashyushye ku buryo byari bigoye cyane ko umuntu yanywa igikoma cyangwa se yanywa icyayi. Ariko bambwira ko igikoma cyaho kiryoha, cyo mu Biryogo, icyayi, green tea, ibyo ntabwo nabitestinze. Ariko natestinze ibiryo byaho, urumva ntabwo waba uriyo ngo ureke kurya chapati, ureke kurya brochette. Izi brochette uri kubona, izi ngizi nagiye nkatagutya, izi ngizi nizo naguze amafaranga 500 kamwe ni cents. Noneho na chapati ya cents, urabona ni ibintu byoroshye pe, ni ibintu byoroshye. Hanyuma narabanje ndazenguruka hose nahagera, uri kwibaza ko ari ubwa mbere nari mpagiye, imyaka yose maze ni ubwa mbere nari ngiyeyo. Nahoraga avuga nzahasura, ariko ndavuga this time reka tujyaneyo. Noneho rero urabona ko ndi kugenda mbona bimwe mu bintu bitangaje hano. Umukameramani ari kumfata nkambwa mva buretse gatoya, sinditegura. Sasa tugeze ku cyokezo. Icyokezo ni abantu hano hitwa Visit Rwanda, muri iyi resto baribo barikora rero inyama nyine zitandukanye. Izi bizitwa ibiti, ubona ko bazotsa no ku biti, ziraryoha cyane. Ariko njye nafashe twa brochette twa tundi twa 500 kuko nashaka kukwereka uburyo ushobora gusohokana amafaranga makeya kandi ukabasha kuba warya. Njye nibyo nariye, abandi twari turi kumwe nabo bariye ibiti n'ibindi bitandukanye. Ndi kukwereka njyewe ibyangire kuno, ntabwo uhise usonza nkanjye. Reba ukuntu inyama imeze neza, none urabona ukuntu imeze gutya, iroroshye, urayirya ukumva iroroshye, imeze neza pe. Umuntu ukunda inyama y'umwimerere itariho ibintu bihambaye, hano iyi brochette waryoherwa nayo rwose. Ntabwo byatinze cyane rero, bahise batuzanira ibyo kurya. Umva uyu mwana yatwakiriye neza, yita ku bantu. Ikibazo sinibuka izina rye, ariko yatwakiriye neza pe. Ndagusuhuje aho uri, niba uri kureba iyi video, warakoze, watwakiriye neza cyane, umwana mwiza mukunze. Hanyuma aka gasodo uri kubona karimo niba ari icyuma, niba ari ikiyiko, ndimo ndakandisha indimu muri soda. Ntabwo bijya bikubaho nawe ko ufata nka fanta ugashyiramo na nkweye citron, nshyiramo n'indimu, nshyiramo n'amagrasa. Hari ako hashyushye, ndagije ntangira nyine kubikanda. Noneho numvaga nshaka kurya capati, nkunda kurya capati harimo ibindi bintu. Hano rero nari ndi gukurura nkuraho imishito. Reba ushobora kunda inyama ziba zoroshye. Nafashe capati nkurura gutya, reba neza. Aha, wabibonye, ukurura nyine inyama gutya ukazishyiramo. Noneho warangiza rero ushobora kuzizinga ukazirya kuriya, cyangwa se ukagenda ufata capati uyirisha inyama. Nta bintu by'amasosi n'ibindi twari dukeneye, kandi sinari nanashonje cyane, niyo mpamvu aribyo nahisemo kurya. Ako numvaga nshaka gutestinga. Urabona rero ushobora kuyizinga nka gutya, cyangwa ugahitamo kugenda uyikata. Yari iryoshye capati, umva. Ubundi capati sindi umufana wazo wa mbere, ariko iyi yari iryoshye, naraziriye ndavuga wow, naryohewe pe. Ikindi nakunze, hari uduti, hari ubuzima. Reba bino biti bagiye, imigano bagiye batera, ku buryo hano nicaye umuntu uri gufirima ari hirya mu muhanda kandi akagenda atubona. Urabona hirya naho hari indabo, nta birenze uzageyo rwose nta utifunze byahatari, uri kumwe n'abantu bawe b'inshuti zawe, uryoherwa. N'izuba ryari ritangiye kunyica, nojya kwambara ingofero. Ariko humura, narakarabye nyuma yo kunya gukora, mbere yo kunya gukora ku biri, ndabizi tuhita tuvuga ngo uko ndi gukora mu ngofero, narangiza sinkarabe peace. Hanyuma rero hano twe tujye gutestinga, nasanze ibyanyohera ari gufata capati nka gutya, nkagenda nyikata nyora n'inyama. Noneho kuko nkunda urusenda, nasabye urusenda, bafite urusenda rw'ifu, uru nguru uri kubona kariya, uri kubona gatoya ku gasutasi.
uriya rusenda ntago rwakoraga niba ariko nkunda urusenda nararuriye nkajya nkozaho gutya inyama nk'uko ukoza mu isosi nkayirya hanyuma urabona ko amagambo yandenze ndi kuganira n'abandi bantu twari turi kumwe hariya umva uyu munsi nta makeup nari nisize nta bintu byo kwifunga nari Antoinette nyine usanzwe hanyuma ubwo rero wihangane ushyiremo imiyaga ndabizi muri comment uza gushyiramo imiyaga uye kuvuga ngo sinsa neza n'ibindi njyewe nashakaga kuryoherwa gusa hanyuma turarya rero turi kuganira sinari nshonje cyane nabikubwiye ariko ntibyambujije kurya utwo tubojete tubiri twa senksa na capati imwe ngenda mbirisha inyama ariko biraryoha biraryoha cyane utu tuntu uri kubona dusa naho ari umutuku turi ku nyama ni rwa rusenda rwifunda kubwiye nashyizeho hanyuma urumva n'ahantu wajya ukaba uri kuganira n'inshuti n'abavandimwe nakubwiye ko njyewe ikosa nakoze nuko nagiye ku manywa hari izuba n'ubundi kuryibuka ubushyuhe bukanyica rero ntago nabasha mbabarira ndebera uzi ko ndigukoza ku rusenda we reba ndigukoza mu rusenda kugira ngo mbashe kurya numve biryoshye ni rwo rusenda ruba ari ifu sinzi niba uruzi ruraryoha kandi ntago ruryana cyane urabona ko byaryoheye ngiye nkunda ibintu biri spicy nari nanabishyize no kuri brochette no kuri capati hose mbese urusenda nari narurunzeho hanyuma harya nari kukubwira ikindi ndimo nkubwira ukuntu naryohewe ariko nzasubirayo nimugoroba kugira ngo nywe icyayi cyaho nimugoroba nibyo sawa kuko kuzuba nimba byari ku manywa ni nabwo ugira amashusho meza kurushaho nibwo rero nagiyeyo ariko tuzasubiranayo wenda n'ahandi ngayo nguko sinyavuze amagambo rana na hano ndimo ndavuga amagambo menshi ndi gutera sitori hanyuma ibindi nakubwira ni iki nujyayo uzasura aho ushaka nka hano twarazengurutse turangije duhitamo hano kuko nabo nakunze ko hari utu tugano ibiti kuko hari hashyushye cyane nari nkeneye umuyaga ariko hari n'ahandi harimo amaresito menshi cyane twambaye tisheti ya Easy Delicious Peace umbwire muri komenti niba uyishaka twazayiguha hanyuma ibindi ni iki nakubwiye ko nanyweye fanta citron nshyiramo n'indimu biraryoha iyo bikonje hanyuma ikindi ni ikindi buriya nakubwira ni iki wakoze cyane kuba wakurikiye video umva nariye gahoro gahoro tuganira wihangane ariko n'ubundi ni cyo kintu kize iyo uri ahantu muri resto urenjoyinga uraryoherwa kugira ngo bibashe kuryoha nyine kurushaho ngayo ngo dusigaje utuboshete dutatu nako utunyama dutatu na capati nyine nagendaga nyora reba rero ruseta nasutseho mana yanjye nagendaga nyora capati n'urusenda na boshete abandi nabo bari kurya ibindi urumva nakweretse ibyanjye cyane cyane ngayo nguko nawe nushaka kubigerageza uzabirye hano nari ndi hitwa Visit Rwanda ni resitora ihari yaho uzanayibona nyine winjiye muri uriya muhanda hariya mu biryoko ariko n'ahandi wajya nta kibazo niho nahise niyumvamo mpita nicara aho ngaho kandi ntago nabihiwe nakubwiye wa mwana yatwakiriye neza cyane nabikunze umva muzamwongeze sinibuka izina rye ariko yatwakiriye neza pe hanyuma ibindi rero niba wifuza ko nzajya nsura ahantu hatandukanye uzambwire rwose tuzajya tujyana nkubwire ibyo nakunze ibyo nanze birafasha yego guteka ni byiza ariko rimwe na rimwe tukanasohoka mu gikoni tukagenda tugatestinga n'ibiryo by'ahandi sibyo ok bye bye wakoze kubana natwe ndi Antoinette niyongira iyi ni Easy Delicious.